Ayi yareka dutangire reka dutangire bimeze bite ndabakunda cyane umunsi kundi saa ku yindi icyo usabwa ni ukora subscribe kugira ngo isozo niyo uzayirangize kora subscribe iyi season niyo uzayirangize karabaye bantu mukunda season z'inkundo sindiri uyu munsi muzongera gukunda urakareba sinzi kuko uyu munsi iyo dutangiye vice love is like poison hey kuki urukundo rumeze nk'uburozi Love is like poison. Kuki urukundo rumeze nk'uburozi. Hey! Mu gutangira dutangiye episode ya chambiri. Harugwa mu mazi ninde muntu ki kurikira filime. Kuki urukundo rumeze nk'uburozi kurikira filime. Uramenye impamvu urukundo ni nk'uburozi. Hey! Niba nawe waraburiye usinzi. Nucikwe. Kuko uyu munsi urukundo rumeze nk'uburozi katurebe impamvu urukundo rumeze nk'uburozi reka dutangire gutangira gukurikira filime mw'abantu mwe wiziye ninde papa bwenge utuntu tw'ubwenge nakoze amere nayo umunsi kundi icyo usabwa kora subscribe kugira ngo umunsi kundi iyi season yose uzayirangize isaha ku yindi ninga bwo ngo subscribe kugira ngo ni ingu zanjye iyo ukoze subscribe filime ijya kukanya icyumana kuri youtube kukanya utubona muri sms yabo ati filime irasohotse rero niba ushaka kuyirangiza uburyo bwiza kora subscribe reka dutangire nyirizina igikorwa hey mu gutangira hakuna harugwa mu mazi ninde muntu ki yaguye mu mazi kuko bigaragara amazi ni menshi dore ngo umukobwa aratangira gucubira byanga byakunda niko mbibona nabona umukobwa yinjiye mu mazi sinzi impamvu dore umukobwa aratangira kumira nyeri karabaye nuko tuyitangiye episode yacu ni ya mbere hey karabaye episode yacu ni rimwe ni mucikwe bayise urukundo rumeze nk'uburozi direct akubereye gawu sisi yarakayoboye gawu sisi yakubere director sasa kuhande mugutangira iryo ni zina rya season yacu bayise love is like poison Sasa kuhande ugutangira hakuno ari kuri amukobwa mu mazi byagenze gute hakuno disa ari yabaye mariage cyangwa icyo bita ubukwe hakuno umugore ategeje umuzana uyu mugeni ni mu rusengero kwa padiri bitanu yagomba ko yabasezeranya nuko tuyitangiye bimeze bite gifashe bite ni mucikwe rero turi ngaza muri kiganza kumbe uko bigaragara disa ni umukobwa warotaga yarotaga za rinzo zingu burya ngo umutinda arota arya umutinda arota arya Hello. Sasa naga telefone disko kirega naga kobwa. Ari ka ryamiriye. Bakita siri, bakita siringi. Siringi. Umenye waryamiriye cyane, waryamiriye. Sasa yakererewe. Nitinyeze cyane kanga ukupe. Ko bigaragara. Umukobwa afite akazi ariko yakererewe yaryamiriye cyane. Yambara imyenda y'akazi. Kira kitu cyose nuko tutangiye episode yacu ni rimwe ni mucikwe sasa hakuno bwari bwakiye neza wari umunsi mwiza bwari bwakiye neza hakuno hari umusore baragendera muri inani icyo umuntu kigendamo episode na mazuru ni uburyo bamwe abantu mu season karabaye icyo umuntu muzungu kama no za kunyica mwana sasa watwayemo wenda kwinyarira umusore ahangaha atwara gisore nanga atwara nk'abasaza twari icyumba akacyumva kwari icyuma akacyumva mw'abantu mwe sasa hakuno hari uwundi ruhande ari umukobwa wakererewe yakererewe mana nyagasani kumbe barayiwe gato kongeye umukobwa habuze gato imana ikinga akaboko we habuze gato urahanga barabutwaye ni bose bose umeze neza hasa kuki utwara gutya imodoka uri umusazi umeze neza tugende sasa bisi ku ruhande kuko akora muri za bisi iyo kataje ntago zigenda sura hanga atwara nk'umusazi ihangane ho gato cyane umukobwa mwiza sasa karahagarara numva mfite kuba nagusaba imbabazi menyo kege dawe cyane gihe ba sorry umbabarire gira gutya aramufotora hey no kudutangiye nawe nzaba dawe kanga hafata tuzamubona ngo bigaragara ni umukobwa ukora akazi k'ibe neza akora inshingano ziwe sasa ko turi ku kibuga cy'indege
kugabanya no kutitangira episode ni rimwe yemucikwe kora subscribe y'umunsi ushaka kwirangiza其他的都可以给你。你不用那么 frank，
ibindi byose bimeze nk'imitako byose uzabona byinshi muri iyi si utigeze ubona uzabona byinshi muri iyi si utigeze ubona turi kutubonye amafaranga reka dukore mariage ya fake iriya mariage ya fake igikora kuri mukobwa ntabwo mukunze wowe nkunda guma hakuno ibi byose ntabwo mbyitayeho yaba imodoka yaba amazu ibindi byose ntabwo mbyitayeho kubera ko ntabwo amafaranga agura urukundo ntabwo amafaranga yigeze agura urukundo abe na gato nakubwiye amagambo ninde n'amafaranga atagura urukundo barakubeshye ninde kubwira ibyo bigambo ngo amafaranga ntabwo agura urukundo amafaranga ntabwo agura urukundo barakubeshye wabikubwira kubeshye ibyo ntacyo bivuze wowe karabaye wowe ushatse ko wambwira iki karabaye sasa umusore ushaka kumbwira iki gihugu cy'utututu dore ngo araza miti koga kugira ngo ucye umunwa arawuca dore ngo arahumu umusore umunwa arawuca mwa bantu mwe birimira dore ngo arahumu umusore uri umusazi uwo munwa ugenda uwukoreshe ugenda uwukoreshe ugenda uwukoreshe usoma umugeni wawe kumbe n'umugeni nawe ari inyuma yabo karabaye fata n'urukarita rwawe yaramuhaye ikarita ngo baze kuba basangira karabaye dore ngo baratandukana ntibwatinze ku ruhande iminsi yakomeje kwisunika umukobwa yatangiye kuniyakira yari amaze gutandukana n'umusore ubuzima si yagomba kuba yabumenyera yari amaze gutandukana n'umusore uragenda gute bayise ngo iki bayise love is like poison karabaye sasa hakuno barakwereka sasa hari imodoka zihari hakuno umukobwa yafashe umwanzuro mubi yaragera akaraba nitunganya arangije aza hakuno ntubikore ntube hakuno hari ugiye kwiyahura dore ngo siri arashaka kujya kwiyahura karabaye siri yafashe umwanzuro hano nyamwasa n'ibindi binyenguba byabo hano nziza bigaragara ko mbona iz'umuntu nkagira gatoya abantu batangiye kubasakuza kuko agiye kwiyahura siri agiye kwiyahura sasa hakuno tubwira n'abapolisi ikibazo cyawe ufite ubwire leta y'abaturage iraza kuguha ubutabera ntukore ibyo ngibyo uraza kutubwira ikibazo ufite n'ubwiyahure turaza kutwakemura ikibazo cyawe umukobwa agiye kwiyahura dore ngo siri agiye kwiyahura atangira kwibuka ati genda ukoresha umunwa wawe usoma umugeni wawe karabaye ntabwo byoroshye karabaye misizi siri ibi ni iki tegereza kumbare kananga waje kumbare ikigo rye cyane ntiwibabaze ariko ntiwibabaze saza kumbare undi waje ninde n'undi musore ntunkoreho nuramukunyengereye naza ngo usimuke kandi uya ntabwo ndakwegera n'usimbuke habe na gato kandi niyo yumvira utyo loba nuramukubikore hari hasi hari abantu benshi bose baraguhangayikiye uze gusimbuka ibibazo byawe ntabwo uri ko byagera ku bandi nabo karabaye umva mfite kuba nabikora bose uri bariya nyine batabara abantu muri bo yewe niba utaremoneka mfite gusimbuka aka kanya mfite gusimbuka kandi ntabwo wamagarika karabaye koga igira gutya ahuze gato usora akabara ibi ni iki kansimbuka reka nsimbuka ni nkinakura ni nsimbukire koga ashaka gusimbuka kumbe koga hasi ni mbare mbare se tabara neza cyane habuze gato fata ukuboko k'umukobwa hasi ni kure mwa bantu mwe mwa banyarwanda mwe hasi ni mbare mbare uriya musore dore kuri uwo mukobwa ashaka kumbe fani yabize ibyuya ibi ni kazungu ntabwo ari igihe bikazungu ushaka wowe reka ntegere reka ntikinde kure koga manuka kumbe sora aratabara karabaye ni kazungu tu ntabwo ntabwo umusore mudasha mikosha uramenye utari kuri uwo mukobwa utari kuri uwo mukobwa mufate ntabwo nakure ntabwo nari kuri ikiganza kiwe dore umukobwa hasi ni mbare ya mbare sinzi hari icyo urukundo rukora
cy'urukundo ukora dore ingaruka zo gukunda mw'abantu ngo dore ngo umusore aramukana aramanukana n'umukobwa karabaye biragenda gute hey mama we bora kumanukiye mu kirere bari ya bari biragenda gute kurikira filime ibintu byo tuzabona muri episode zizakurikira ndakureka kugenze ndabakunda cyane ibintu byo tuzabona muri episode yacu zizakurikira muri episode ya kabiri ntimuzacikwe igihe filime ushobora kutaza kuba yakomeza guca kuri iyi channel ariko uyu munsi yaca kuri iyi channel itaca kuri iyi channel turaza kuba twabarangira ahandi hantu iyi filime mwayikuri ikarangira ntimucikwe ndabakunda cyane bibutse ko mwakora subscribe ku bw'inyungu zawe Ciao ciao, la bacona chan. Yani gitu nyo tukanga tavigirwa mo papa bwenye utono tukubwenye. Muziko ni saku yindi, la bacona chan. Ciao ciao.